Kabiri tuse, dore tuse, nta kintu arakora, nanjye mfite kabiri. Sasa bose bose bavuga uko bahagaze. Dore rimwe, dore rimwe rya Joviti, dore umurara abafite kabiri bose barivuga. Sasa abafite rimwe mwitegure, abafite rimwe mwese mwitegure, muryamire amajanja. Ngiye kubaha vuba vuba amakuru mupasanya byihuse, mitemeka ba kabiri. Abasa rimwe twagiye, ni tayari. Dore nyamunini rufendeke arakakefa yewe, dore ku murongo, dore ku murongo. Aha sasa rimwe bose bari tayari, twagiye. Okay, sukuma afata hakuno yitonze, bahana vuba vuba byihuse. Dore kirasi, dore kirasi, aho ndakabonye, ako ndakabonye, ako ndakanditse, bazansanga ibengazi. Akandi uyahita akora vuba bahereza we afite kabiri akwemo guha abarimu. Sasa abakabiri amasaha arabafata cya icyo cyo, abakabiri harahiye, abakabiri ntabwo baragerwaho. Turi muri rimwe, turi muri rimwe, turi muri rimwe, barahaguruka abarimu. Ayaya, twe dukora ibizamini. Ayayaya, yewe tuse iki, fata impapuro nkwereke ko mugeze afite rimwe, uyamuhe kabiri afite, abanze nayo ayikore abona ayibahereza. Abana bose bajya imbere ya mwarimu, tusamuha kabiri, bagumana rimwe, abanze nayo ayikore. Basigaje amasegonda mbarwa, basigaje amasegonda make, 20 minutes, mugire vuba vuba, 20. Yewe rini aho se nicyo kitse kunesha umutwe, narasenze izina ryawe kire hiryanjye, chaka natose n'urugoryi, nsiba amazina yawe nandike bayanjye. Ihangane ariko sihangane, pfusha ubwoba. Ikibazo cyangwa tuse umukozi yahita apfa, asanga abanza kore kabiri nayirangiza, akoranga kabiri vuba vuba byose, kabiri narayikora. Ni shwamiri tiple multiple choice, buriyo yamwuzuranye kandi buriyo ni ingenzi. Musigaje imiti 10, turapfuye, dore ubwoba, dore.